Rwanda. Umva nkubwire, nagukubita. Genda uhamagare umuhungu wawe. Genda umuhamagare. Muhamagare iki? Aho muri ndahazi. Amafaranga namwishyuye. Genda umwishyuze. Kandi ibi byari byiki? Kandi ibi byari. Cyane cyari gisinziye pe. Ngere nkihembe. Rwose kuva aha kwawe byo bizagorana rwose. Barayigurisha, barayigurisha, ntabwo byashoboka. Ya biratunganye. Kuko urabona mva Gasana da musaza, urabizi ubutaka afite uko bumeze. Yego nyine afite aho yagiye. Kingi se ntiwabibonye? Afite aho yagiye ashyira ifumbire, hari aho itaragera, hari afite hari ishyamba, hari afite hari iki. Ntago yafata ahantu ngo avuge ngo agiye kubacangacanganya. Wenda wewe wagize ikibazo yuko aguhaye, ubundi ugira ngo ishyamba yaguhaye ni ribi. Yehorere. Uriya so wabonye ahantu yahaye Fisto urutoki yamuhaye, wararubonye? Akajya kunyandika ku bintu by'amasaka, ishyamba, ubwo se urumva ahantu utanashyiramo n'amase ngo bibe byanazamuka n'ikintu na kimwe. None warangiza ikibazo cyawe umubera umusangira agacupa, uragenda ugacinya inkoro. Ibyo bintu byo gucinya inkoro ku musaza nk'uriya, aho uri umuturanyi ejo bundi n'ejo bundi ni igihe tuzasigarana. Yohana urushatse wakumvisha muzehe akareba ukuntu yakwisubiraho tukabana neza. Naho iriya nka yoyo niho ruzingiye. Ubu naravuze ngo ngewe nta mafaranga nzongera kubika, nigire neza ku buryo atazantungura, ndetse neza uzahoza ubwo butambaro mu mutwe uruhira Yohana utanabyumva. Ngomba gusa neza. Hari n'imyenda ngira se sha, ubona ko mpora muri utu dushwambagara ibigutiye uri mutoya, nibyo mpora. Yabuzwa n'iki se kugusuzugura? Iyo ageze hariya yanyweye yasinze ntabwo abahura n'abana basa. Abagore bagaragara barahura, wowe ngo uzaguma mu biguti. Yego reka nanjye niga ubwenge. Urakoze shaka bude, urakoze, urampumuye. Nari ngiye no guhaha ka nkomeze ngende, tuzasubira. Ariko se Kabudezi, reka Yohana nawe ajya kugira ikintu cy'ikiyorero. Ubundi bwo icyo kintu nicyo ugiye guhahiramo. None se sha nabigira gute? Nabigiramo uragitungura. Ariko ubu ujye ubanza urebe n'ukuntu usa, urebe. Ubu koko bizagenda gutse koko bizaguma kuriya ari bifu koko ari ibibazo. Ndabona binarangiyemo, kanye kubyanika ku kazuba, ndabona birangiyemo. Ariko buriya Solange tuzakomeza tugirane bifu? Oya, bizagera aho tuzamushaka tuganire. Ni ukuri nta rwangano rwo kubana na murumuna wanjye. Oya mama, mama, nitumara kubitekerezaho tuzashaka umwanzuro. Bishobora kuba ari biriya bintu ubizana byose byose n'ariya matiku yose. Nese dore ikibazo nenda kugira ngo tuganireho. Ikibazo nenda kuko tuganiraho, mushiki wanjye urabizi nawe neza. Ubuzima bwose twabayemo mama akimara gupfa urabizi. Papa arangije aratwirengagiza, aravuga ngo naho batabyara, akeka yuko twebwe twavutse ku biti. Ndabizi ubuzima ducamo ndabona. Niyo mpamvu na n'iyi saha ubona akitupenaliza, agashaka kugira ngo mbese ntacyo bimubwiye, twebwe tuba abana baho nyine byitwa yuko ari nk'ikiyorero imbere yiwe, kuko urumva afite inkundwakazi imbere yiwe. Abana se twebwe ko turi ibyo. Agataho rero. Urabona 8 yaguhaye, 8 yampaye, ishyamba yakwanitseho, amasaka ngo yambwe ngo ninge ngo kuvuga numbaze nimba hazera cyangwa hatazera. Hari ahantu niyo wahafumbira imyaka 1000 ntabwo hashobora kuzera. Ntabwo se wanahahinga hakemera buriya Reba iki kiruri tubamo twitwa yuko dufite data, kandi uzi n'inzu yiwe abamo n'abagore biwe n'abana biwe yitwa yuko ari abana batoya. Hagati aho rero nicyo kintu twagira ngo tushake umwanzuro wacyo, turebe ukuntu twavuga ko wabonye mu mudugudu nawe ashobore kuba yaramuhaye akantu, wabonye ko imyanzuro yayanditse. Kiriya gisaza suzi ko cyoroshye buriya nticyamugezeho. Rero niko gahinda mfite, niyo mpamvu turushakira umwanzuro. Ruriya ruharakire kuwabanza akarukubitamo ifuni. Icyo kintu nawe ntabwo ari ikintu cyo kujyana mu bantu, uzandebe nkwereke. Uzajya ukomeza unsirimure bisi wenda nanjye bizaza nsirimure. Ariko si byo atanagusirimura koko icyo kintu nicyo ntunazi kureba icyo ari cyo. Ubwo baragushyiriramo ibintu nawe ukimanukana. Si ibijumba se ndabironga. Yewe waranarindagiye koko, reka urindagira ugenda. Mbega mbega. Niko buriya aragitunguranye. Umva gasa. Umva. Niko gasa. Ndakumva. Ubundi iyo bavuga ibihingwa ngengabukungu urabizi? Nabigirwa n'iki se ko mwangiza umwana? Ibihingwa ngengabukungu harimo ikawa, harimo ishyamba, harimo bimwe ibireti, harimo ibiki. Biriya ni ibihingwa ngengabukungu. Ubu nubona iri shyamba urimo gupfobya ngo yaguhaye ahantu habi, ejo bundi uzazana amamodoka atware amasiteri ujye kugurisha, uzazana uzatwika amakara bikorere bajye kugurisha. Uzatwikira amakara hehe? Baburetse nkubwire babandi bavuga ngo ni gucana kuri gazi y'amakara. Itonde wa mwana, kuvuga ngo ni kuki itabenda ngo mvuge ngo tuzaba twahinze icyayi. Itonde. Uyu uvuga ngo urutoki reka si umwana, reka ejo bundi iriya ngane wari ugiye kuyigurisha si yo yarufumbiraga. Ziriya nsina zose ejo bundi zaba zashizeho, haba ubutayu. Wowe ukigurisha rya shyamba ukigira gute? Wabyihoreye. Uriya musaza wabwo mwe nuko mutazi agaciro k'ibyo yabahaye, niyo mpamvu muvuga gutyo. Ariko reka ibyo tubireke. Ibyo si nabyo biganiro twariho bihambaye cyane, ariko nanone nawe ujye witwara nk'umwana wa Murumbira, ndamworohera. Ubundi ndamworohera, ni ukuri kw'Imana ihoraho. Ndamworohera nkashaka hari ikintu mugiraho inama. Ndayumva. Uriya Murumbira ni umusaza arashaje, ariko agomba kuturira nyine. Ako mwe musazisha nabi, ntabwo yakatujyanishije. Agahinda asaza n'iki? Ishyamba ubaha ishyamba yaguha, ahubwo urikorere neza. Ubu se aya mapoto ujya ubona azengurutse ahagaritswe n'iki? Si ibiti. Kiriya gituza amafaranga kigura cy'ipoto ni amamiliyoni n'amamiliyoni. None wowe uravuga ngo yaguhaye, itonde wowe uzareba mu gihe dore arimo arisazira. Ariko hari ikintu ngira ngo nguhaneho, Hagati aho rero njye numva yuko uno munsi ni kuwa mbere, kuwa gatatu niho abunzi baterana. Tuzajye ku murenge dushaka inteko y'umurenge tubabwire ikibazo cyacu twahuye nacyo, kuko imyanzuro y'iminani batanze warayibonye. Mfite kopi nawe ngafite indi, iyo nayimwibye atanabizi yuko ibyo bintu nayitwaye. Ndayifite, genda yifite. Hagati aho rero barimo nagezeho numbumbiri zawe nanuze na Fisito na mushiki we ariko kuvuga ngo twebwe ngo baduhaye ngo urutoki ngo twebwe ngo baduhaye iki. Ariko shaka kiriya gikobwa ukuntu kigira kihorere, kiriya cyo ninjye nacyo na kiriya cyana cyacyo cyabyaye. Ari amabuno se atambamye wagira ngo ninuze ni samuterere igeze mu muhanda. Arabizi se? Aba yinyonza namubonye cyagiye ngo mu bibote ngo ari ngo gucanira ngo kucyarire hariya. Mana nyirishuru we. Kandi uriya ngo ari we mwiza imbere ya papa ngo niwe ukora ngo niwe ugira gute, niwe yagize mwiza mu bantu bose ariko tuzamushyire hasi. Buriya rero iriya nka bamuha amafaranga ya vasi. Ndayabitse. Tugomba kuyirya. Buriya rero uriya mupenzi afite gahunda yo kuza kwitwara papa adahari. Amafaranga narabitse nyafite hano ku ikofi we utagira ngo. Noneho reka bitware wasanga buriya Gasana abatanga. Ya. Niko uri mu biki? Uri mu bikira? Ni ibiki? Niko ko mbona urimo kuzitura hano urashaka. Ntabwo nayishyuye. Wayishyuye nde? Wayishyuye nde? Wayishyuye nde? Umuhungu wanjye nde? Umuhungu wanjye nde? Uramumbwira uwo muhungu wanjye. Ntabwo mwabyumvikanye. Njyewe inka narayishyuye amafaranga yanjye. Njyewe nkurumbiro ariko uranzi. Ariko ibintu niko nibiki. Inka yanjye ushaka gutwara ntazi. Njyewe nayishyuye amafaranga yanjye. Wayishyuye nde? Wayishyuye nde? Wayishyuye nde? Ntabwo nabyemera. Umva ibyo bintu simbyemera njye simbyemera. Kuki? Ushaka kurwana? Umva nkubwire nagukubita. Genda uhamagare umuhungu wawe. Genda umuhamagare iki? Aho muri ndahazi. Amafaranga namwishyuye. Genda umwishyuze. Kandi ibi byari byiki? Kandi ibi byari. Genda aho muhurira umushakire umusangiye. Reka nkubwire. Ndagiye ariko ntabwo birangiriye aho. N'ibishaka bizakomeza. Amafaranga yanjye nishyuye ntabwo nayahomba. Yo amafaranga sinyazwe. Genda tubuka. Reka ngende. Tubuka ujye imbere. Reka ngende ariko ntabwo birangiriye. N'ibishaka ntibizarangiye. Ndagiye ariko ntabwo birangiriye. Kiriya gihugu kirambona. Kiriya gihugu cya Gasana kirambona ku nka yanjye mana yanjye. Kirambona. Mana Nyagasani wamunyira ope meze biteze sha ndakubonye Imana ishimwe guteze wowe utinyuke sha untuburire nta n'isoni ufite. Ushaka voka zanjye se? Voka se nibyo ndimo nkubwiye. Si kumbwa ngo nkutubure ikigenda inka wishyura amafaranga yanjye nurangiza unteze uriya musaza. Naguteje uriya musaza se ngo bigende bite? Ubu se ntago nonaho ubu tuvugana ntago mvuyeyo. Nese wari uvuye kugira ute? Ubu se nta nubwo yaranamye. Nese yayikwimye? Atayinyima. Yakwica. Yaranankubise. Nese wowe wagenda ujya kububwira ko twaguze, uvange twaraguze. Nese ntabwo wari wambwiye ko mwabyumvikanye. Nye twari twarabyumvikanye, nimba yakwihindutse se uragira ngo mbigeze. Oya reka nkubwire rero mwana. Witonde mwana, witonde. Njye ntabwo ibyo bintu nabyemera. Kubera iki uransubiza amafaranga yanjye? Nese undi yakubwiye ngo iki? Yambwiye ngo iki se? Yambwiye ko atabizi. Inde? Umusaza njye yambwiye nkurumbira. Papa yambwiye ati ibyo bintu nta n'ibyo nzi, ibyo bintu mwakoze ntabyo nzi. Mana yanjye Gasana arambona. Abana bubu we baranze barananiye. Barananiye. Inka yanjye yarayitwaye neza kandi azi neza ko inkamira rwose. Ya. Rusine yanjye yarayitwaye neza pe. Shaguretse Gasana arambona. Mugakore kumwankurumbira iriya nka dore niyo imufasha deni no guhagarara n'iriya nka. Abyuka ajya kuyahirira se? Sinjye umugongo urabona utara hetamye nk'uwahetse kina. Ariko se ubundi ntiyakubyaye. Nyine nicyo ese se papa si mwemwe. None se ubundi ntimuzabisigarana ubundi ari ibyo azatwara. Rero reka ibyo tubireke gusa uba umusaza ni umusaza nyine. Nta kibazo rwose nanjye narabyumvise. Ni inama twagira ngo numve yuko ari yenda ari icyo wangiraho ariko nabyumvise nyine ngomba kubana n'umusaza nkareba ko namushajije. Ariko rero Yohana yenda tutizimye mu magambo. Kuvuga no gutaruka. Aho rwawe numvise ari hasi hejuru, ari mu myotsi, mu mashara. Gutese kandi sha wa mwana we. Gute? Ibyo uri kumbwira ngo ha mwana we, urajya bavuga ngo igirihana inyoni. Kandi urumva mu by'ukuri buriya ibibera ku musozi no mu baturanyi buri muntu wese ababibona. Umugore wawe nawe ewa yize kumva abwira mukata ariko umubwira ukuntu nawe wamunaniye ushaka ngo kugurisha isambu kuruta uko mwagurisha iriya. None nyumvira nawe uri kumbwira ngo ngo mapapa we kiba. Hasa abagore b'iki gihe gusa kandi byagiye kubiganira kunzi ko twari twarabikemuye. Icyakora rero Gasana ubundi umudamu wanjye njyewe Ko nawe nabonye atoroshye. Ibyo uvuga ko nawe hari ikintu kimwe twananiranyweho koko, ariko numva arangora arandushya. Abagabo ngo bwashize ngo mwashize sha, njye nta gikwe nzakora. Ubundi nta myaka 100. Ubundi mwararushye. Ni akantu koroshye nuko nyine abagore hari igihe bagorana nabo. Ubundi iwanjye hari warahabonye. Nahabonye ko inzu yanjye isa nkaho irakanyakanya. Ariko nubwo hari ahantu hasadutse ukuntu, hari ukuntu nashakaga kuyikora. Bashaka kwishyiraho igitwe se? Nashaka kuyisana nyine nkayigira neza ikamera neza. Ugahindura igisenge. Kumvikana n'umugore wanjye ndamubwira nti rero isambu mfite ni nini, nashaka gukuraho akantu k'agatarasi kugira ngo mbonemo amafaranga noneho mbashe kuyisana, ariko yarananije. Mbese nigendera abona Mukarwego yararindagiye, si Mukarwego si Yohana. Ni ibisabisabirana ubundi sigurije waba muzima ni umugore na yarasaze umugabo. Nanjye umbwire nze kuba mpari tuba tumucungire. Siba n'icyo ahubwo hari umutukuru urimo hariya wuzuye ibishyimbo. Igitukuru cyuzuye ibishyimbo. Icyo kintu nacyo ukirebe neza, kari agakecuru bagira ngo kahetse kinani, ibitugu byahitamye, ugacunge nigasohoka uhita uhamagara Serwatira aze ahita abijyana nawe abipakize, niturangiza duhite twigendera. Nese urabona iki cyaro tuzahava ubundi tuzahora muri aka gahinda ka hano. Ahubwo wowe icyo nicyo. Noneho ngiye kureba ukuntu jijisha muzehe, noneho mpamagare Mupenzi iriya nkaza yijyane. Uri kubyumva? Ubundi wowe genda ujijise kari agakecuru uba ukora ruriya rugore narwo ngo ruri kuruhira ngo araturata nk'umwana ngo ni umuntu mwiza ngo yarabyaye ngo arakora. Uburetse iyo nama niyo, ahubwo gahunda niyo ngiyo. Wowe genda ucunga ako gakecuru, nanjye ngiye gucunga muzehe. Sawa.